Niba nyine mu Rwanda hari itegeko ribuza abapotere kujya amaturo, nyine ubwo ntago yakongera kubikora. Niba kandi mu Rwanda nta tegeko rihari rihana umupasiteri wavugiye kuri YouTube, ibyo nta n'itegeko rihari ribuza umuntu kwakira amafaranga aturutse hanze, cyane cyane ko bibaho ko abantu babasengera kuri telefone bigakunda, kuri Zoom birakunda, mu buryo bwose bushoboka birakunda. Yego. Yego. Ukaba wumva rero icyemezo cyakora hano ko yari kubwa potre rurabanza no ruca abana nanjye bwanje narukata ushingiye kuki ushingiye kubimenyetso bihari hari itegeko wumve ryagonza potre makwenda 6 tuni zabavuze makwenda 6 za 10 hanyuma rero hari ikintu cyababaje abantu yego mushiki we wa Yongwe yego mu marira menshi cyane niwe muntu kwihangana abana gumudamu wa Yongwe akomeye natwe nuko turi abagabo kandi amarira y'abagabo akabatemba ajya mu nda niwe mpamvu bonafite n'inda nini Yongwe ashobora ko yaranze umunyamategeko Pastor Claude yashatse cyaba ari ukuri yes cyaba ari ukuri kuko nago twizeye niba tutizeye Claude kubera ibikorwa bye n'imvugo ndetse n'ubugambanyi bukomeye nteganya no kuzashyira hanze icyo gihe rero ndibaza ko ntakwirirwa nanajya kuvuga ku munyamategeko urumva n'umunyamategeko we cyari kumuzana ngo wacyumvishe yego none ikigaragara cyo uyu munsi tukibaza ariko aracyashimangira tumusengere abakozi b'Imana mukomeze musengere mu Rwanda n'ubujyaje nago natinye kubivuga urumva kandi buriya ngo baravuga ngo impyisi wanyi kugikurunda runda yego urikumva kandi nanone nongere kunteranya ngo mvuze ko ari impyisi ariko niyo yaba ari ibyo biramureba sibyo nago n'umugani nabo barababari sibyo rondo ri kwitandukanya n'ibisambo n'ubushize icyo kintu warashyimbwe mu kiganiro twagiranye hano ku Gasaro bisa naho nubundi uyu munsi umuntu witwa Amani agishyigikiye cyangwa se akigaragaza ibisambo twarabyirukanye mu rubanza rwa potere kugira ngo none uyu munsi wo wita igisambo kagaragara ari kuvugana na Sobuja amuvuganira he kuri shashe kamera yacu wawe ukurikije ku rubanza warwumvishe ndabaza kameramani we yarari yego sibyo kandi kindi ntago bivuze ngo kugambanira umuntu wojya kureka cyo gihe navuga ko apotere yongwa afitanye urubanza na Claude ahubwo Claude agakereye byatuma agahuza ba bantu bajya kurega apotere yongwa sibyo byanze bikunze cyeka no bamwisi itari yawe mu gihe utarapfa ubukiri umukandida wa hari ahantu sibyo muri make ni nko kuvuga ngo nuwamufungisha nawe yitegure ko ari umuntu ashobora kujyamo yes nawe ni umuntu ajyamo kandi kwifuza ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya biriya nabyo twakabara nk'icyaha ni ukwifuza umugisha w'undi kandi utari bubone nanjye nakwerekwa mu kwerekwa kwanjye rero naza nkakubwira ibyo neretswe sibyo ariko Claude reka mbanze nkubwire si ubutumwa warumbwiye mpa Claude yego reka mbanze kuri Yongwe ihangane wagize inshuti mbi sibyo kandi ibintu byose bizajya ku murongo humura niyo wafunga umwaka imyaka ibiri imyaka itatu imyaka imyaka itanu turacyafite isezerano ryo kuba kuri ino si nta hantu tuzajya sibyo uzaza ubutumwa bwiza ubuvuge uzagenda uhindura abantu mageragere uzasanga televiziyo twaraye ibyimbi uzasanga ibintu byose amahoteli wifuzaga tuzagira ibintu byose tuzabikora wow sibyo ibyo byose ijambo ry'ihumure hari ikintu cyanunguye gatoya mbabarira umugore wa Yongwe yarafite icyizere hari yari kuvuga amagambo akomeye nakunze ijambo yakoresheje Gasaro TV Ese wajya gutembera kayonza ukicwa n'isari cyangwa ukagenda wikandagira kubera kutamenya aho warara reka mubwire ngo igisubizo ni M Lodge wadusanga hano rukara ahazwi nko ku kimodoka tubafitiye alimentation nziza irimo ibyo kurya n'ibyo kunywa by'ubwoko bwose sibyo gusa kandi kuko ku bashoferi n'abagenzi batugana twabashyiriyeho promotion saba umushoferi ugutwaye hagarara iminota mike tugwe impamba y'urugendo rwawe nisobanuye n'umubiri cyane ko tubafitiye n'ubwiherero tubafitiye kandi amacumbi meza cyane aho usanga amafu aturuka ku kiyaga cya Muhazi ndetse n'inzu y'umuryango aho wasokanamo n'abawe mukaruhuka ngwino wirebere ibyiza biri muri M Lodge hano ku kimodoka nzi neza kuzatahana akanyamuneza udukeneye rero waduhamagara kuri 0788 35 10 42 nzi neza ko uzagenda unyuzwe na service yaho kandi uzanshimira nta handi ibi byose wabisangane muri M Lodge gukira ni none no gutaha ejo bundi ndaho ndashimira boyaburanye neza ibigaragara umwavoka we yakoze ibintu bikomeye cyane ndizera neza ko rero urukiko narwo rurahari kugira ngo ntago rurenganye abantu baragendera ku bimenyetso byatanzwe ubundi bamufungure hanyuma amani
bakira Boya yaramucumbikiye ariko babisobanuye mu rukiko babisobanuye ko ego icyavuzwe cyo nuko ura mugabo yari yashwanye n'umugore we asaba patere kumusengera ariko namusaba naho kuba muhahantu ho kuba ngo abanye kwandura kuri ari ikigo kinini cyane rero bari yari yamuhaye hari ibindi bavuganye nyuma byerekeye no kugurizanya ayo mafaranga sibyo ayo mafaranga rero ndibaza ubwo ari yarimo kandi urukiko ngira ngo mwabonye ko umunyamategeko wacu yabigaragaje neza inkomoko y'ayo mafaranga ndetse n'uburyo byanzuye ko ayo mafaranga azatangwa Niba hari icyaha cyibihamya, Niba mu Rwanda. Hari itegeko ritemera ubwa apotere apotere agomba kubivaho kuko ntabwo ari hejuru y'amategeko sibyo ibyo rero ndibaza nta kibazo kirimo kuba apotere yavuga kuriya birumvikana niba nyine mu Rwanda hari itegeko ribuza aba apotere kujya amaturo nyine ubwo ntago yakongera kubikora niba kandi mu Rwanda nta tegeko rihari rihana umupasiteri wavugiye kuri YouTube ibyo nta n'itegeko rihari ribuza umuntu kwakira amafaranga aturutse hanze cyane ko bibaho ko abantu babasengera kuri telefone bigakunda kuri Zoom birakunda mu buryo bwose bushoboka birakunda yego ukaba wumva rero icyemezo cyakora hano ko yari ku gapotre rurabanza no ruca abana nanjye bwanje narukata ushingiye kuki ushingiye kubimenyetso bihari hari itegeko wumve ryagonza potre niyo mpamvu mfite icyizere cyuko azata natanataha kandi nabwo urukiko nago ari injije bazaba barebye neza niba koko ibimenyetso batanze bimufata niyo mpamvu ugomba nanjye kudasuzugura umwanzuro w'urukiko tuzategereza rero ziriya tariki 26 26 nizabavuze 26 saa 10 hanyuma rero hari ikintu kiyababaje abantu yego mushiki we wa Yongwe yego mu marira menshi cyane niwe muntu ukwihangana wabonaga umudamu wa Yongwe akomeye natwe nuko turi abagabo kandi amarira y'abagabo akaba atemba ajya munda niyo mpamvu ubona afite n'inda nini amarira y'abagabo atemba ajya munda sibyo nawe abadamu ho atemba ajya kunuza ku matama nawe yawe nayabonye sibyo niwe warize se oya mushiki we yarize cyane oya warize nayo oya n'agahinda nta n'umuntu urya n'agahinda rero nta muntu utari ufite impuhwe apotre Yongwe kuko ni umuntu waje yatanze ubutumwa bwiza twarabonye yadufashije guhinduka twabibonye fashije abantu benshi twabibonye ahubwo babandi bate binyanga birama niko twavuga babandi babagome babagambanye nibo bagira kuna bakamutoya ngira ngo ikintu ngeze kubwira abacyumvishe cyuko apotere yafashwe nta kirego aha nkubwira n'umuntu wari umaze iminsi asirisimba kuri libo wari kujya gutanga amakuru uyu munsi nanone reka buretse gato byagarutse nibyo nigeze mu magambo nakubwiye sinaguhakaneye kuri umunyamategeko wanuza wa Claude ntawe nzi yego twabonye ari kuburanirwa n'umugabo kubera iyihe mpamvu amani ni nacyo nagiye kugeraho wa kampani yacu ni umwavoka wacu sibyo niba ugomba kubona raporotere mu bibazo byose arimo ndetse n'ikigo muri rusange bigaragara ko cya kindi rero kibazwagaho ngo Yongwe ashobora ko yaranze umunyamategeko Pastor Claude yashatse cyaba ari ukuri yes cyaba ari ukuri kuko ntabwo twizeye niba tutizeye Claude kubera ibikorwa bye n'imvugo ndetse n'ubugambanyi bukomeye nteganya no kuzashyira hanze icyo gihe rero ndibaza ko ntakwirirwa nanajya kuvuga ku munyamategeko we urumva n'umunyamategeko we cyari kumuzana ngira ngo wacyumvishe yego none ikigaragara cyo uyu munsi tukibaza ariko aracyashimangira tumusengere abakozi b'Imana mukomeze musengere mu Rwanda n'ubujyaje nago natinya kubivuga urumva kandi buriya ngo baravuga ngo impyisi wanyi kugikurundarunda yego uri kumva kandi nanone ntiwongere kunteranya ngo mvuze ko ari impyisi ariko niyo yaba ari ibyo biramureba sibyo ntabwo ni umugani ntabwo abari aba bari sibyo kandi ngira ngo wabibonye ko irondo riri kwitandukanya n'ibisambo ubwo rero ibisamba turabizi n'irondo twarimenye sibyo hanyuma hari ikindi kintu arasotse ubona ahobeye umudamu we ahobeye umwana we apotere yego yafite ubwuzu cyane bo nabikunze
Hanyuma hari ikintu ugarutseho gato nshaka kugarukaho nanjye. Ngirondore kwitandukanya n'ibisambo. N'ubushize icyo kintu warashimbwe mu kiganiro twageranye hano ku Gasaro bisa naho nubundi uyu munsi umuntu witwa Amani agishyigikiye cyangwa se akigaragaza yuko ibisambo twarabyirukanye mu rubanza rwa Potere. Kugira ngo none uyu munsi wo wita igisambo kagaragara n'uri kuvugana na Sobuja. Abuvuganira he? Kuri shashe kamera yacu. Wowe ukurikije ku rubanza warwumvishe ndabaza kameramani we yarari yego wumvishe wumvishe amahirwe ari kuri 30 ku ijana abwo icyo gihe umenya gute yuko apotra zafungwa cyangwa hari wenda wasanga ni ibintu bateguye bikomeye cyane tutazi ariko nabyo tuzabimenya bibiliya harano muri bibiliya harano bavuga nubwo nyende umusilamu ariko na bibiliya ndayisoma sibyo harano havuga ngo ni inkuta zikomeye zaramenetse zaramanyitse amazi arahita sibyo ubwo rero amazi aracyakomeza guhita. None sama mu mazina yavuzwe havuzwemo umudamu witwa Niyonzima Debora utuye muri Canada ohereje miliyoni 2,800,000 ariko mu mazina yose twagiye twumva n'undi wundi yacumbikiye ntabwo twigize twumva izina ririmo Niyonzima Claude tukabihuza gute rero none nakubwiye oye buretse gato tukabihuza gute no kuba ari umugambanyi kandi izina rwe rije ritavugiwe ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo nakubwiye ngo Apotre Claude yafunzwe hashira iminsi 5 atararegwa. Sibyo kandi kindi ntago bivuze ngo kugambanira umuntu wojya kureka cyo gihe navuga ko Apotre Yongwe afitanye urubanza na Claude ahubwo Claude agakereye ibyatuma agahuza ba bantu bajya kurega Apotre Yongwe none se abantu ubugambanyi no kuburega Claude ntarega Yongwe ariko ibyo akora ibimenyetso akusanya nibyo byoherezwa ku kirego cya Yongwe niwe wakusanyije ibimenyetso niko ubikeka kuko najya ari byo yanyatse kandi ntazi ibyabyo nawe kwatse ibimenyetso sure yego akosa nanse bagutandukana na n'ikigo Yongwe TV kandi nago byashoboka ariko ikibazo no kubivuga gusa umunsi umwe byibuze uzerekana ibimenyetso ndamutse mbishyize hanze abantu bakumirwa bakumirwa urabifite yego urabifite urabifite mbikwaje inshuro eshatu reka dukomeze nubundi tuzakomeze turebe gutya ikintu cyo nasoza mvuga ndimo ndaniho turabona ko bantegereje yego icya mbere hari ahantu ntambwi hajya nk'uko babivuze hari ahantu hajya umugabo sibyo kandi abagabo bose babiteguye gufungwa uyu munsi wafungisha Potere ejo ugafungisha Mani ejo ugabundo ugafungisha Gasaro sibyo ejo ugabundo ugafungisha n'abandi ariko byanze bikunze twese turabashyitsi hari aha boro sibyo byanze bikunze cyeka no bamwisi itari yawe mu gihe utarapfa ubukiri umukandida wa hari ahantu sibyo muri make ni nko kuvuga ngo nuwa mufungisha nawe yitegure ko ari umuntu ashobora kujyamo yes nawe ni umuntu ajyamo kandi kwifuza ikintu cyundi ukoresheje buriganya biriya nabyo twakabara nk'icyaha ni ukwifuza umugisha wundi kandi utari bubone yego nago bari apotere niba na pasteur Claude nago ari buvuge Yongwe nabi ngo abayoboke ba Yongwe bajye kuri Claude n'ukuruhira ubusa sibyo n'ukuruhira ubusa si munsi kwaje warakayama ba Claude n'ukuruhira ubusa n'undi wari we wese ubiri inyuma n'ukuruhira ubusa Gasaro niba ubiri inyuma n'ukuruhira ubusa kandi amani niba imbere inyuma n'ukuruhira ubusa n'urugero watangaga ariko reba n'umbwire n'urugero yego n'urugero aya naringize ngo urakoze none ama ikibazo kimwe gifite Anabetu nasoza nkure kuri izuba ni ryinshi cyane umunaniro dorawe kuri Yongwe ukuntu bareba barashonje ubundi ntamutaye ngo ushonje wabonye ari amaji paparitsa oya gusonza suko abuze ibyuka oya binarimo genda urebe ahubwo banaguhe nawe akagira reka gukabye genari ya ni wewe utumwe wagenera Pastor Claude kuri uyu munsi biri kugaragara ko uko nundi uretse gato biragaragara ko akiri inyuma ya Apotre Yongwe rwose ari kuvuga ati nta mukozi w'Imana ugamba nuko nyine nukugira ngo biriya nukugira ngo azi ibyo cyu kandi nago bishoboka sibyo hari abantu mu buzima basanzwe wenda njyewe pe sinakubwiye ntabwo ndi umurokore ndi umuyisilamu sibyo ariko nanjye nakwerekwa mu kwerekwa kwanjye rero naza nkakubwira ibyo neretswe sibyo ariko Claude reka mbanze nkubwire si ubutumwa warumbwiye mpa Claude reka mbanze kuri Yongwe ihangane wagize inshuti mbi sibyo kandi ibintu byose bizajya ku murongo humura niyo wafungwa umwaka imyaka ibiri imyaka itatu imyaka imyaka itanu turacyafite isezerano ryo kuba kuri ino si nta hantu tuzajya sibyo uzaza ubutumwa bwiza ubuvuge uzagenda uhindura abantu imageragere uzasanga televiziyo twara ibyimbi uzasanga ibintu byose amahoteli wifuzaga tuzagira ibintu byose tuzabikora wow sibyo ibyo byose ijambo ry'ihumure hari ikintu cyanungwe gatoya mbabarira umugore wa Yongwe yarafite icyizere hari yari kuvuga amagambo akomeye nakunze ijambo yakoresheje niyumve n'amatwi yanjye yavuze ati yabwiye mushiki wa Yongwe ati wirira humura Apotre azataha
ni ijambo numvise ku mugore ubona rwose arakomeye ahubwo kugira ngo ari wurira ma ari guhumuriza abandi ati mwirira potre azata okay niba cyo cyakiriye gute ari kuvuga ngo 60 kwijana ndabona potre tazata abantu bose bari hano niko nabyumvise yabivugiye he hama hano mu kiganiro nabwo ari hari yego nibyo sinabivuze kamerama yabivuze yego kandi abantu bose bari hano bari bafite ikizere cyo kwa potre yata 60 kwijana yavuze ko tazata oh nago nabyumvise I'm sorry 60 kwijana ngo ntago zata oh la la sibyo nta muntu kuri no si imana uducira imanza nago biba kwaturutse kure kandi tuzabaho tuzakomera sibyo buri muntu avukira amezi 9 n'uvukira 7 hari nabavuka bagapfa bataranazuza n'ukwezi sibyo ku muntu akiriho rero ni inkunga ya mbere ikomeye sibyo ubwo ronda nabashimiye imana ibaho umugisha Claude ihangane cyangwa cyangwa imana ibaho umugisha sibyo hari kintu wabambazaga shaura koze gusama urababaye nababaye n'ukuri kandi pore pore pe kandi umuryango wa yongwe n'ukomeje yego kandi turagushimiye namwe Gasaro TV.